Buriya njyewe nemera ibikobwa kubi. Noneho numara kukimpasa, njyewe nzanagura n'akantu. Warunkuye chérie wanjye, ni inzu ikodeshwa ku buryo It was at this moment that he knew Ntabwo ari inzu. he fucked up. Umusaza wawe. Yarwese abahizi ntiwayikuyemo. Nisiko. Ariko abantu umaze kwicuza aba bantu. Ni abanyakose nishi. Abantu nkamwe, umuntu azazana umusaraba musubire kuba. Amakuru y'uno munsi bimeze bite, man? Mana, amakuru ni ay'imihanda tu. Gusa nyine hari umukobwa twari twavuganye ko araza kunsura. Buriya njyewe nemera ibikobwa kubi. Gira nyine sha. None se iki kiraturuka hariya, kiraturuka hariya, kimwe kiraturuka ruguru iriya. No GCSE. Hariya hirya. Noneho nyine kigire kize. Noneho ushaka ukuntu wakimpasa, sibyo? Noneho numara kukimpasa, njyewe nzanagura n'akantu. Uri igicucu ndagace. Warunkuye chérie wanjye, ni inzu ikodeshwa ku buryo ndagupasa. Mbega ni chérie wawe nyine. Ubwo njyewe nagize ngo ni n'umukobwa ugiye kuza kugusura byo gutwikanye. Mbese uramukunda bya nyabyo? Ariko umutima gake, ariko nyine ntabwo mukunda cyane. Ariko man, ntumenyere. Njyewe Oya. ntabwo ari inzu ipaswa. Njye ntabwo nakumenyera tu, ntabwo nakumenyera. Ariko nyine njyewe nari ngize ngo ni uwo kwitwikira bisanzwe, ntabwo nari nzi ko nyine ari wa wundi uri ku mutima. How many times would they? Ariko nyine nawe ugize nagira tukagira nyine tumaze kugera. Ariko nyine uretse waje kureka nkaza kumusomaho nyine, ukareka kuraka. Gasoma ibishwi wantumbiwe. Nka data. Sha, Jesus! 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 Mbabwire, si uri umukobwa nkaba umuhungu. Nta muhungu n'umukobwa bajya bahoberana ngo bahuze imibiri. Mama yarambujije. Mama wase no gutegeka. Mama yarambujije, mama yarambujije. Reka nkwibire akabanga, mbabwire, reka mbabwire mwese mubyumve, mubyumve. Mba nadashaka guhoberana n'umukobwa kandi mama yarambujije. Nigeze kujya gusambana ahantu bahita bayikata. Imana irimo bro, Imana ibirimo. Kuva kare kose wari utungana. Ntayiriho. Reka ngenge, reka mubwize ukuri, ntayiriho. Ubu nkubwije ukuri. Kandi nawe nagukunda. Ceceka, ceceka. Mama, uzi mama kumvisha yandaza hanze. Kuko ugukunda n'icyaha cyakoze hanze. Gusa najya mu rukundo neza, ubwo urumva Kuko nari nibeshye, nari ngiye gukunda umugore wundi mugenzi wanjye. Rero kamubwire wa mukobwa we, dore uno musore nuko mwubaha yambwiye ngo ni ngurishiriwe. Reka nkubwire, ntuze kumenyera utagira ngo nyine nubwo bayikase akantu k'ubugabo karacyarimo. Reka njya buriya nubwo bayikase, njyewe nkora umuntu akumva kabisa. Niba mukora Hanyuma nawe ngo umugore warajye kujya. Gakorwe mu nda n'isogo zibaho nawe ntasore. Ariko mwana, reka mbabwire, ubwire chérie wareke kumenyera mwana, areke kumenyera hase w'inkora. Funke! Funke! Wari wambwiye ngo Sha, nyine nari nakubwiye, sinari nakubwiye ngo turi inshuti kuva na mbere. Nyine njyewe turi inshuti, navuze ati ngewe kubera uri inshuti yanjye nizera ati ngiye kuzakugura akantu, ariko mwana We, ninde wapfuye, ninde? Umwana kago. Sha, mwana, uri gutuma ndi kumva mu mubiri hameze nk'ari kugwamo imvura. Mwana, reka nareke. Jesus! Mugenzi wawe. Wa mukobwa. Inshuti yawe, urabona ko ari umugore, igitambaro mu mutwe, kudefiriza byose hamwe. Ibyo ntacyo Ese bikureba. aho birakuhaje wambaye ingofero se n'uwo mukobwa? Ngaho Ariko urabona ko mu ngewe bigaragara ko ndi muri sango, ngewe ndi umukobwa w'icyamamare, ariko se umuntu w'umugabo yitega igitambaro Ngaho winkoraho nyine, winkoraho ariko ubwo Mbega. Ibaze mama kubonye ariko Wagira ngo kunkoraho. musigaye muri abatinganyi, kuko mpise mbimenya. Sha, utongera n'ingurube kunkoraho. Wamushenze, icyo nicyo. Usigaye ugendana n'abagabo bigize abakobwa. Kandi wa mukobwa. Cyangwa musigaye muri abatinganyi sha. Gatingana n'ingurube wamushenze. Ibyo mvuga si byo? Iki kigore cyawe kiratukana. Kandi muri abahungu. Iki kigore cyawe. Ubundi ko numva wavugishijwe, waje kureba? Ariko niko nasanze wagira ngo uri umutinganyi, niyo mpamvu usigaye nk'ubwipagisha. Bawe. Iki kigore ko kizanagukubita kandi wowe. Kigoryi, umugore wanyu. Umva wandaya. Yakunyuzamo. Byani bene wanyu. Uyu mugore wawe ntabwo ari indaya, ndamukubita. Ntabwo ari indaya, ndamukubita. Umugore wese ushira Ko isoni wabwaye aba ari narabyumvaga indaya. kuri televiziyo, kuri radiyo, binyura gutyo nkagira ngo si wowe. None ndabyiwe n'amaso ku maso, musigaye muri abatinganyi. Ariko se Najya abatinganyi. Ndagucanira njye. Ariko umwana Ariko reka nkwereke. Ariko uyu nguyu Rero n'ubundi nararebye, nditegereza, nditegereza, ndareba mwagira bataragira, sibyo? Yesu! Bataragira. Ariko rero Reka bya bindi mama yambujije ntubimbwire. Oya, nyine. Yabimbuje kandi mama mwubaha. Nawe umubara wanjye. Nicongera kumva kureba mama. We, ninde wapfuye, ninde? Ubona ibintu cyari gishatse kunkorera wanjye. Utazibeshya ukamfata ku Ubusore bwakoze usigaye ugendana n'abatinganyi bagenzi bawe. Nta soni byabagaho kugufasha. Jesus! Usigaye ugendana n'abatinganyi bagenzi bawe. Ngegera na so wamushe. Nana Kafra. No, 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 no.